Juti mumvara di rumuri, muri minsi ishaka pensi imbera kuri byasohoye itangazo aho rwose yivuga ko ryamagana igerekeranye n'icyemezo cyafashwe n'ubuyobozi bwa Kigali aho buvuga ko ubugiye kwambura rwose ibanza abantu babifite bakaba batabikoresha. Iyo shaka ro pensi imbera kuri byasohoye itangazo nyine byamagana icyo cyemezo. Uyu munsi rero radio rumuri kaba yatumiye umuyobozi ari nawe washinze iryo shyaka Maître Bernard Ntaganda kugira ngo nyine atuganirire nyine atuganirize asobanurire n'abumva radio rumuri ibyerekeranye n'icyo cyemezo kandi ndetse guturoneho umwanya kumaza ibibazo ku bindi nyine uzindi ngingo ziyabana nyine n'ubuzima bw'abanyarwanda bwa buri munsi. Maître Ntaganda mwiriwe neza? Mwiriwe Bwana Celestin, ndagira ngo mbanze kandi nshimire radio rumuri radio kuba yaduhaye umwanya kugira ngo tugire icyo tuganiriza abanyarwanda. Ndanasuhuza abanyarwanda ari abari mu Rwanda ndetse n'abari hanze y'u Rwanda, mbabwira nti mukomere kandi turi kumwe. Nari kubikora yavuze mu kanya rero ejo uri mwasohoye itangazo ryamagana icyemezo cyafashwe cyo kugira ngo abantu bafite ibibanza mu mujyi wa Kigali batabyubatse ko bashobora kubyamburwa. Nagira ngo bose mutubwire mubwire abumva radio urumuri ibikubiye muri iryo tangazo, noneho kandi ngo ntumbure umwanya kuza kubabazaho nyine ibibazo numva nakwibaza. Urakoze Bwana Celestin, kuko ishyaka bisi imbera kuri yakoze itangazo ryamagana icyemezo cy'umujyi wa Kigali wo kwambura bamwe mu banyarwanda bafite ibibanza mu mujyi wa Kigali kubera gusa ko ngo batashoboye kubaka muri ibyo bibanza. Nkeka ko impamvu twakoze itangazo rirumvikana cyane ko nta nubwo ari bwo bwa mbere twumva ibibazo nk'ibyo by'abantu bamburwa ibyabo, bamburwa ibyo bibanza, bamburwa amasambu amaze kubivuga, nyamara ugasanga ari ikintu kibyihishe inyuma. Si bwo bwa mbere rero hari abantu bamburwa ibibanza hariya twita mu cyobo cy'abakene. Ibibabaje ibyo bibanza ntibyigeze byubakwa, kubaswe bikeya, ubu ngubu aho hantu habaye ibihuru. Ubu rero umujyi wa Kigali wongeye utangaza ko ukomeje wa mugambi twita ko ari umugambi mubi wo gukomeza kwambura abanyarwanda. Nakoresheje n'ijambo rikomeye, navuga ko ari nk'ubwambuzi bwa kiboko. Itangazo rero rikubiye mu ngingo enye, wenda abantu babonye umwanya wo kuyisoma, ariko muri izo ngingo zose twagiye twerekana ko ibyo bintu bibangamiye abanyarwanda, ibyo bintu bibangamiye itegeko nshinga. Tuzi neza ko itegeko nshinga ariryo tegeko riri hejuru y'andi mategeko yose. Mu itegeko nshinga ry'u Rwanda ibintu birasobanutse. Umutungo w'umuntu ntavogerwa. Ntabwo umujyi wa Kigali rero wafata amabwiriza, iyo uretse n'amabwiriza n'itegeko ntirishobora kujya hejuru y'ibiteganywa n'itegeko nshinga. Ibi rero ni ibintu twamaganye kuva kera n'ubu dukomeje kwamagana, cyane ko bidafite ishingiro. Mu bintu rero umujyi wa Kigali witwaza, bakunda kuyivuga ngo ngo bashaka isuku mu mujyi wa Kigali kugira ngo twese dushyigikiye isuku. Ariko isuku iza yambura umuntu ibye, isuku iza yambura uburenganzira umurimo wambura uburenganzira cyane cyane ku mutungo. Umutungo yaruhibye, umutungo yasigiwe n'ababyeyi. Ibyo bintu birumvikana ko aho biganisha nta handi ni ugucuza abanyarwanda, ni ukudaha agaciro abanyarwanda nk'uko tubimenyereye mu iki gihe. Ibibanza rero byibasiwe cyane, murabizi neza ko
FPR ikunda aharyoshye ikintu cyose kiryoshye cyiza ni cya FPR ibyo bibanza ubu ngubu ibintu ubona FPR nyine ibyo ibanze kureba ikamira amacangwe ikarabya indimi ni ibibanza niyo abantu baheruka mu Rwanda kera wenda ibibanza byibasiwe ubu ngubu cyane ni ibibanza biri kuri hahandi hahoze la Sierra imbere y'ahantu hari BCL Banque Commerciale cyangwa se ahari iheruguru ya Presidency ku gihe cya MLND nongeye bisubiremo turashaka ko umujyi w'u Rwanda uba mwiza turashaka ko Kigali iba nziza ariko ibyo bintu bigakorwa bigakorwa mu nyungu z'abaturage bigakorwa mu nyungu z'abanyarwanda ntihabe ibintu byo guhohotera abantu bacuzwa utwabo icyo gihe uwo mujyi waba ushaka abayobozi b'umujyi bashaka kuba mwiza bacucura bambura bya kiboko abo banyarwanda ngira ngo ntacyo byaba bimaze twe rero muri PS mberakuri ntabwo twamagana gusa ntabwo tunanenga dusanga hari ubundi buryo bwagombaga gukoreshwa niba koko umujyi wa Kigali ukora ibi bintu nta kindi kibyihishe inyuma amazu banyamazu barasenywe babategetse gusenya umva ubwo rero babategetse gusenya birumvikana ko nta n'ubundi buryo bari bafite bwo kugira ngo babone amikoro kugira ngo bubake aho ngaho icyagomba gukorwa ni iki icyagomba gukorwa ni uko bari kureka ba nyiri ibibanza abo basenywe amazu bagahabwa umwanya uhagije nta kubirukana shishi itabona nta kubirukana kibuno mpamaguru bagashaka abantu babagurira ayo mazu babagurira ibyo bibanza byaba bidashobotse ko abantu bagurira mu gihe cyateganyijwe n'umujyi wa Kigali kugira ngo bashyire izo nyubako zabo umujyi wa Kigali igihugu u Rwanda nk'igihugu guverinoma y'u Rwanda yagombaga kubarira abo bantu bakabaha ingurane turabizi neza ko itegeko ry'u Rwanda ryasobanutse niyo umuntu kugira ngo umuntu abamutwarire umutungo utimuka agomba guhabwa ingurane ibyo ni ibintu bisobanutse biriya rero umujyi wa Kigali ujya hariya nama turashaka isuku ibintu nk'ibyo ngibyo ni ukujijisha ahubwo twe tubona harimo tena bya bindi nababwiraga ibyaha bya FPR iba irabya indimi akantu kose keza ishaka kugatwara twe tubona rero bya bintu birashoboka ko hari abantu bashaka guhabwa biriya bibanza kwitwaza gusa rero ngo hari bashaka gukora isuku ubundi ngo hari inama bari gutegura Commonwealth ndabona muri iyi minsi yaciye ibintu bicika bigacika ikintu cyose ni Commonwealth ntabwo ari byo kuko niba se bashaka isuku mu mujyi wa Kigali bashaka gutegura iyo nama kuko ya Commonwealth ibintu bisa neza ahantu hasa neza umujyi babanje kubaka biriya bihuru biri hariya hahoze icyovu cy'abakene hariya bambuye abantu amapariseri yabo hanyuma barabirukana nkeka ko hari n'abantu basize ubuzima banga kuva hariya ariko akubatswe se yarangana gute n'ubu ngubu haracyari ibihuru ibyo bihuru byo mu Kiyovu barabirenze bagiye kujirisha abanyarwanda muzi neza ko bakunda guhubika abanyarwanda bati hari Commonwealth mugomba kuhava kugira ngo tuhubake twe niko tuyibona dusanga ko biriya bibanza niba koko bashaka n'isuku mu mujyi wa Kigali
ntago bagomba kwambura abantu ibanza byabo kandi niyo Commonwealth bari kuvuga yego ni nziza turayishyigikiye u Rwanda rugomba kujya mu miryango ariko imbere yanjye nk'umunyapolitiki ushakiye neza abanyarwanda icyo shyira imbere ni inyungu z'abanyarwanda Commonwealth yaza ibangamira inyungu y'abanyarwanda iyo Commonwealth ntago nayishyigikira usibye ko ari n'urwitwazo icyo bashaka ni uburyo bwo gutwara ibintu by'abanyarwanda nk'uko babimenyereye uvuze ibintu byinshi usobanura nyine cyane cyane bikubiyemo muri atangazo ryanyu nabonye nyine itangazo nyine mwasohoye ku tariki ya 13 z'ukwezi itangazo rwose nyine kuko usobanura rwose irimo ingingo enye ariko rwose uko wagiye ubivugana giye ngira utubazo numva nakubazaho se ubundi hari itegeko ririho rishobora kuba ryakwemerera leta kwambura kuko wewe murabwita ngo ni kwambura kiboko ategeko ririho ishobora kwemerera leta cyangwa ubundi buyobozi kwambura umuturage ikibanza cye niba atacyubatse ayo mategeko bagiye bashyiraho ndakeka ko mu mujyi wa Kigali sinzi igihe bavuga ntabwo bateganya ubanza ari amezi atatu iyo umuntu adashoboye kubaka muri pariseri ye ngo bisubizwa umujyi wa Kigali ibyo byonyine nk'uko nabivuze byishe itegeko nshinga iryo tegeko rimeze gutyo nkurumva riboneye rihuye n'itegeko nshinga umugani wawe ntabwo rihuye n'itegeko nshinga kuko uburyo umuntu yamburwa tuvuye kwambura bigendeye ku mategeko ni uburyo buteganywa n'itegeko ryawe ati iyo hari ibikorwa rusange iyo hari ibikorwa rusange icyo gihe leta ifite uburenganzira bwo gutwara isambu cyangwa se pariseri y'umuntu kugira ngo irashyire ibikorwa rusange nyamara kandi itegeko rikongeraho kabone n'iyo byaba ibikorwa rusange agomba guhabwa ingurane kandi iyo ngurane bakayibara bakurikije igiciro kigezweho none se Celeste iyo bavuze ngo bambuye umuntu pariseri ye hariya kwirasera mu rugero ntanze igikorwa rusange kigiye kuhaba ni ikihe ni ikibanza cyo bashaka gutwara kubera ko ari ahantu heza kugira ngo babone uko bahashyira amazu yabo hanyuma birukane abantu mu mujyi wa Kigali biranyuze andi mbo yakira ngo kavukire ya masabo fata utwawe wigendere ntabwo rero ari byo kuko itegeko yabisobanura neza n'ayo mabwiriza n'ayo mategeko umujyi wa Kigali ivuga ngo igenderaho anyuranyije n'itegeko navuze iyo riteganya uburyo umuturage ashobora kwamburwa pariseri ye umutungo we utimukanwa igihe agomba kujya ibikorwa rusange zine bete ntaganda nagira ngo babaze kugerekeranye nyine n'ibyo nyine bivuze by'ingurane sundi abantu bagiye kwimurwa kubera nyine ibikorwa rusange bo musanga bose babanza guhabwa ingurane zihwanye n'agaciro k'ibikorwa byabo mbere y'uko bimurwa ntabwo nabwo bahabwa izo ngurane ntabwo ajya bazibaha nawe hari ikibazo kuko dufite ibibazo byinshi mujya mubyumva aho bubatse imihanda itandukanye ari mu mujyi wa Kigali cyangwa hanze y'umujyi wa Kigali aho abantu bagiye basenyerwa amazu ariko mu kujya kubabarira ntibababarire bakurikije igiciro kiriho kijyanye n'igihe barimo bakabaha intica n'ikize hari naho n'iyo ntica n'ikize batayibona ibi ni bya bindi bigaragaza ya leta ya FPR kandi ko yanumvikana FPR nta gaciro iha abanyarwanda kuko ntabwo abanyarwanda na rimwe bajya bagira uruhare mu gutora abo bayobozi ba FPR byumvikane rero Bwana Celeste kugira ngo umunyapolitiki aho umuturage agaciro ni igihe wa munyapolitiki aba amutezeho amajwi mu gihe cy'amatora murabizi rya amajwi mu Rwanda ukuntu amatora yo mu Rwanda ukuntu
agenda ntabwo ari umuturage utora abadepite bo mu nteko ishinga amategeko ni FPR bagena nkabagira ngo ngaruke no kuri iyo ngingo isaba abo badepite ko bagomba kwegura cyane cyane ko ntabwo bigeze na rimwe bahaguruka bavuge kiriya kibazo cy'abanyarwanda bari kwamburwa utwabo mu mujyi wa Kigali ntabwo bajya bahaguruka ngo bavuge kiriya kibazo kijyanye n'abo banyarwanda badahabwa ingurane zijyanye n'igiciro cy'ibikorwa byabo biri ahantu leta iba yashyize ibikorwa rusange. Ibyo ndetse numvise wabivuze mu ngingo ya kane nyine isoza aho nyine bavuga muti rwose inteko ishinga amategeko igomba kwegura nkuko mumaze kubisobanura. Ese tujya twumva rwose abaturage batandukanye haba hari ahantu mukunze kwita muri banyahehe tubyite gutyo kuko niko numvise abantu bayita kenshi. Hari abaturage najyaga numva baramaze iminsi barabarira yo kwareka bavuga bati hari ahantu harimo kubaka ikibuga cy'indege cy'i Bugesera hari abavuyemo batarabanza kwishyurwa n'ahandi henshi cyane mu Rwanda rwose ubwo aho naho nise nibuka. Ese mubona nyine ko musanga niba nyine kuko izo ntumwa za rubanda abo badepite badashobora nyine kuvuganira abaturage murabona abaturage noneho bazabyifatamo bati ese bazemera bavemo bagende bari kure barabekera aho ngaho cyangwa murabona bakwiye kubigenza gute? Ntabwo byoroshye tujya tuvuga ngo ni intumwa za rubanda ariko bariya ntabwo ari intumwa za rubanda ni intumwa za FPR uko bajyaho turabizi ni intumwa za FPR bariya rero bakorera FPR ntabwo bakorera abaturage. Mwabonye ko aribo bafashe iya mbere mu kwemeza mu guhindura itegeko nshinga ry'u Rwanda kugira ngo mu Rwanda bahashyire Repubulika y'Ubwami. Ikigaragara rero bariya ntabwo ari intumwa z'Abanyarwanda ni intumwa za FPR. Bakorera FPR ntabwo bakorera abaturage kuko bazi neza ko abo baturage ataribo bagira uruhare mu matora y'intumwa za Rwanda. Icyo abaturage rero bagomba gukora, icyo tubahamagarira abaturage, ntibyitwe ko tubwira ko abaturage tubasaba kwivumbagatanya, ariko turabasaba ko barengera inyungu zabo, cyane cyane ko abo twita intumwa za FPA aribyo mwashatse kwita intumwa za Rwanda ntabwo babitayeho. Uwo bitayeho ni bosi wabo ariwe FPR igenda ibaha iyo myanya mu nteko ishinga amategeko. Bafite inzira nyinshi bashobora gukoresha kandi inzira z'amahoro. Inzira y'amahoro ni iyi, ni uko bagomba guharanira ko bahabwa ingurane ingana n'agaciro mutungo wabo bakwa byakwanga bakanga kuva muri ya mitungo yabo. Niyo nama nabagira kandi ngira ngo nta bundi buryo busigaye, uburyo busigaye ni ubwo gukoresha iyo nzira iciye mu mahoro yo vuga ati turabyanze twebwe turemera tugume mu mazu yacu, tugume mu masambu yacu igihe cyose leta itabahaye ingurane ingana n'umutungo wabo. Kandi si ukuvuga ko leta idafite ayo mafaranga, kuko leta ifite amafaranga menshi ayo birwa pfusha ubusa birwa bumviriza abantu. Nabyumvise kuri WhatsApp, numvise ko ari amafaranga menshi ayo birwa pfusha ubusa bahemba n'abakozi batwiruka inyuma ngo baraducunga, ipfusha amafaranga menshi mu bintu bidafitiye akamaro Abanyarwanda. Ifite amafaranga menshi kura no mu Banyarwanda. Muzi ko kugeza ubu ngubu amafaranga Abanyarwanda bakwa buri munsi ngaho mu musanzu wa FPR, ngaho mitiweli, ngaho ibishingwe, ngaho ndakubwiza ukuri ahubwo turibaza ayo mafaranga FPR yashyira he. Iyaba yagiraga nako kayihariho ko kumva ifitiye impuhwe Abanyarwanda, yagombye no kubaha
iyo ngurane igendanye n'agaciro k'umutungo wawo ngira ngo inabaye ngurane sinanabyita ko ari ngurane ahubwo no gusubiza abanyarwanda amafaranga amafaranga iba yagiye ibasoresha mu bikorwa byose bitandukanye nagerageje kuvugamo bikeye urakoze nagira ngo nuno rwose twatinze kubyerekeranye n'ibibanza ibanza nyine byo mu mujyi ama parcelle yo mu mujyi ariko noneho tuziko hari nandi mategeko cyangwa se n'imabwiriza itegeko rigenga ubutaka ndetse no gusorera imitungo itimukanwa naryo maze gusohoka ndetse mwumvise ko hari n'abavuka bahisemo rwose kwitabaza urukiko rw'ikirenga kugira ngo bagaragaze ko iryo tegeko rihabanye n'itegeko nshinga ndetse ubu harimo haravugwa ko rwose ngo hatanzaga umubwiriza yuko bitarenze ku itariki ya 31 z'ukwa 12 uyu mwaka ngo abanyarwanda bagomba kongera kwibaruzaho ubutaka bwabo noneho abatarabwibaruzaho bakonabo bakabwamburwa aha murabona ko kwari mutubwa ibyerekeye igihe ibanza ariko noneho biragaragara ko noneho bigiye no kujya ku butaka busanzwe kuvuga amasambu gakondo y'abantu ko ngo bagomba kongera kuyibaruzaho kandi banaba no kuyigaruzaho iby'imisonda bigarukaho mu kanya ariko nagiye ngo tubaze tubona icyo kintu cy'uko bavuga ko ngo bagomba kongera kuyibaruzaho ubundi bushya noneho abatayibarujeho nyuma y'itariki kubera itariki ya mbere z'ukwa mbere umwaka utaha 2020 ngo bakaba bashobora kuyamburwa ese ayo makuru nayo mujya muyumva Maitre Ntaganda amakuru turayumva ariko nk'ishyaka peze imbera kuri nkeka ko kwibaruza ku butaka bwawe siyo kibazo kuko iyo bwibarujeho buba ari ubutaka bwawe ku buryo nta n'umuntu ushobora kubuguhuza ahubwo ni ukwibaza ni iki kihishe inyuma nuko kubaruza ubwo butaka bw'abanyarwanda shishi itabona hanyuma akiyongeraho n'icyo kintu cyo kuvuga ngo utazaba yabwibaruje mu gihe runaka bazawumwambura aho niho hari ikibazo twe twumva rero umuturage wo kwibaruzaho ubutaka ni byiza akagira n'icyangombwa cyerekana ko ubutaka ari ubwe ariko ikibazo ni bya bindi umuturage yibaruza ubutaka yamara kubwibaruza bikaba ari nk'inzira yo guha amakuru leta ndavuga inzego z'ibanze kugira ngo zitangire zirebe uburyo zimusoresha aho niho hari ikibazo kwibaruza ubutaka kugira ngo ugire icyangombwa cy'ubutaka ntacyo bitwaye ahubwo se iyo umaze kugira icyangombwa cy'ubutaka ni iki gikurikira aho ngaho niho hari ikibazo kore no bize ko minsi yashize ngo bari barabaruye kuki bongeye kubarura bundi bushya nijye mubwira nyine bongeye kubarura kubarura bundi bushya kandi koko bwarabaruwe ibya bindi bashaka kureba ngira ngo n'itegeko ryasohotse kongera kuzajya bayo imbere y'itegeko rigenga imisoro ku butaka bw'abaturage cyane cyane ko babonye ko abaturage batabyakiriye neza ntabwo nibuka neza itegeko uko riteye ariko ikigaragara icyari kigamijwe ni ukongera mu gusubira mu buryo bwo kubara imisoro ku butaka buriya abaturage bari barabarusha murakoze nuko nyine mubwiye ko itegeko nyine butaryibuka neza ariko ndibuka rwose ko hari umwavoka rwose umuntu uhagarariye uburanira abandi watanze ikirego mu rukiko rw'ikirenga sinzi aho ibintu bizagana ikigaragara gusa nuko iryo tegeko rigenga imisoro y'ibitimukanwa naryo ubwaryo ritarimo kuvugwaho rumwe rwose abantu bavuga ko usanga ahubwo umuntu utuye nko mu nzu ye bwite atuyemo adacururizamo adakodesha azajya yishyura amafaranga akubye inshuro nyinshi abafite amazu bakodesha cyangwa se ndetse n'inganda zikomeye ugasanga ahubwo umuturage wo hasi nyine wibereye mu nzu ye atuyemo usanga ahubwo ari uzishyura cyane kurusha utuye mu nzu abyaza umusaruro icyo cyo ntacyo mwakitubwiraho ndakeka ko kuko mwavuga atanze ikirego n'ikibazo ndakizwa gitanze we aravuga ati
niba leta ivuga ngo ubutaka ni ubwayo hanyuma igahindukira igasoresha ubutaka kandi ubutaka ari ubwayo harimo guhaba ni ukuvuga ngo leta nirekire abanyarwanda ubutaka hanyuma ibasoreshe kubera ko nyine ubwo butaka butari ubwayo ni nk'aho uvuga ngo leta ivuze ko ubutaka atari ubw'abaturage hanyuma ihindukire ibasoreshe ku kintu kitari ku butaka butari ubwabo aho ngaho urumva ko harimo ibintu byo bihabanye gusa ngira ngo musubize nk'umuntu wize amategeko cyane cyane umenyereye ibintu by'amategeko y'imisoro ko nakoze imisoro hafi mu gihe cy'imyaka 8 njyewe no mu ishyaka pezi imbera kuri ikibazo dufite si uko leta yaba isoresha ubutaka ibyo ni ibintu bisanzwe gusora ahubwo ni uburyo ki leta ishobora gusoresha ubwo butaka kandi itabangamiye abaturage ubundi amahame remezo agenga amategeko y'imisoro arasobanutse umuntu asora bikurikije uko yifite none se niba umuntu adashobora no kubona ikimutunga aho karima ke kugira ngo agire akabyaze mu isaho abone ikimutunga ari ikibazo kuki leta yajya gusoresha uwo muntu ibi ni bya bibi byo gukama ikimasa cyangwa se gukama ibuguma azakama ya buguma igireho igire gute itembe twe twatwumva rero leta ishobora gusoresha ubutaka ariko gasoresha ubutaka ishingiye ku bushobozi bw'umusoreshwa nibyo bita facilité contributive ikibabaje rero uko leta igenda igasoresha n'aba baturage banyagupfa wundi bwa butaka bwe adashobora kugira n'ikintu yakuramo icyo rero niho hari ikibazo aho niho hari tena cyane ko nk'uko wabivuze dusanga ari ba baturage batoya banasora ba bandi b'ibihangange ba bandi twavuze b'abatoni bo muri ba FPR batajya basora aho niho hari ikibazo ikindi kibazo umuntu aribaza se ubundi imisoro bakabanyarwanda iyo misoro ijya hehe kuko buri teka ingengo y'imari irazamuka imisoro ikazamuka bagakoma amashyi imisoro yazamutse binjije amafaranga n'aya ariko ugasanga iyo misoro yinjijwe ari myinshi irazamuka ariko imibereho myiza y'umuturage ntizamuka aho ngaho niho hari tena nongere bishimangire gusora ntabwo ari ikibazo ariko umuntu agomba gusora ashingiye ku bushobozi bwe ndagira ngo nakosore abantu benshi bari kumva ngo umuntu ashobora gutanga imisoro irenga itatu ku kintu kimwe ibyo nabyo ntabwo ari byo ni uburyo kutumva amategeko agenga imisoro wenda tuzagira umwanya wo gutanga ikiganiro kirambuye ku byerekeye uko imisoro ba icibwa impamvu bivuze ni uko hari umudepite watanze ikiganiro avuga ati umuntu afite inzu atabamo iyo nzu itanga TVA iyo nzu itanga umusoro ku bukode iyo nzu itanga umusoro ku butaka ibyo ngibyo ntacyo bitwaye mu mategeko y'imisoro kuko iyo misoro iratandukanye ntabwo byakwitwa ko ari umusoro ushingiye ku kintu kimwe ahubwo ni umusoro ushingiye ku igenamisoro itandukanye ibyo nita base fiscale zitandukanye ngira ngo nahine kuko ni ibintu tekinike cyane wenda twazabona umwanya wo kubiganiraho ngira ngo rwose mbasabe mu bundire tuzarebera hamwe ubwoko bw'imisoro n'amataxe acibwa mu Rwanda rwose mukorera ubushakashatsi bucukumbuye muyimbarurire mu kanya bwari mwavuzemo imisoro nyine umusanzu wa FPR muvuga mitiweli muvuga bavuga n'imisoro y'amarondo iki byose imisanzu y'amarondo umusanzu y'ibishingwa umusanzu rwose ndagira ngo muzankorere ubushakashatsi bucukumbuye mu ndebere
imisoro n'imisanzu n'amataxe binyuranye umuturage yakwa mu Rwanda none tubiganireho rwose kwiyo ngingo yerekeranye n'imisoro rwose numva mwamukoze muri twemereye rwose tukazabikoraho ikiganiro kihariye nta kibazo nabaye umwarimu w'imisoro muri universite itandukanye hafi eshatu z'u Rwanda nigisha ibintu by'imisoro ngira ngo nanditse igitabo ku bintu by'imisoro niteguye kuzasobanurira abanyarwanda chiye kwiragira umuri akaro dufate ingingo ya kabiri rero ingingo ya kabiri ndagira ngo tuzi ko mu minsi ishize madame Victoire Ingabire yasezeye mu ishyaka rya FDL Inkingi ndetse ahita anashinga irye irye rwose aravuga ngo yasezeye ku buyobozi bwa FDL Inkingi ariko anasezera no mu ishyaka rya FDL Inkingi noneho ahubwo ahita ashinga irye ndagira ngo romba baze icyo uko mwakiriye iyo nkuru nkamwe muri PS imbera kuri iyo nkuru mwakiriye mute Maitre Ntaganda Murakoze cyane ngira ngo igisubizo urakibona cyane cyane ko iryo shyaka darufa umurinzi Madame Ingabire arishinga ni mu bantu ba mbere bitabiriye icyo gikorwa cyo kuza kureba uko imihango yo gushinga iryo shyaka birumvikana rero ko nabyishimiye ego none se mwebwe nkamwe pesi mbera kuri mubona muzafatanya na Dalfa umurinzi mugafatanya mu buhe buryo mbere gusubiza ikibazo reka wenda ngira icyo mbanza kuvuga segura icyo igisubizo nza kugwa mu kanya ego kudusanga kiya gikorwa cyo gushinga ishyaka rya Dalfa umurinzi bikozwe na Madame Ingabire twe dusanga igikorwa gifite icyo kisobanuye muri politiki y'u Rwanda kuri twe uko tubibona nk'umuntu ufite ubunararibonye muri politiki y'u Rwanda riya shyaka rishya cyangwa se cya gikorwa cyo gushinga ishyaka ishya mu Rwanda riza riyongera ku yandi mashyaka tubona bisa nk'aho biri guhindura ishusho ya politiki mu Rwanda nubwo busesenguzi bwanjye ishusho ya politiki irahinduka gute aha ndibanda cyane ku mashyaka ya opozisiyo ku mashyaka yose ya opozisiyo hari ikintu byanze bikunze bigaragara ko kizahinduka cyangwa se hari ingaruka bizagira ndavuga opposition ariko opposition iri imbere mu gihugu ari no kuri opposition iri hanze y'u Rwanda ingaruka zishobora kuba nziza cyangwa se zikaba mbi ariko uko ibintu bihagaze ubu ngubu ku rwego rw'amashyaka ya opposition akorera mu Rwanda biragaragara ko ingaruka izaba nziza kuri opposition ikorera imbere mu gihugu naho kuri opposition ikorera hanze mbona nabo babishatse ingaruka zaba nziza kandi mbona uko ibintu bimeze naho biragaragara ko ingaruka zishobora kuba nziza usibye ko muri politiki bujya bwitwejo na politiki idinamiki ariko urebye ukuntu Madame Ingabire yitwaye mu cya gikorwa urebye ukuntu ishyaka rya FDL Inkingi kugeza ubu ngubu yitwaye mu cya gikorwa rwose kuri uyu munota kuri uyu munsi kuri iyi saha mabwira kugeza ubu ngubu ndabona ingaruka ari nziza Semetre Ntaganda mubona Madame Victoire Ingabire kuba yarahisemo
kuva muri shaka FDU inkingi ishaka rwose muziko ari mu barishinze kandi akaba ariyo yaramaze imyaka irenga 13 ariyoboye ndetse ikaba rwose ishaka ibintu byatumye ari ubwe agira ingwanda zikomeye yageze nubwo afungwa ndetse hari n'abarwanda cyaka be benshi bagiye babigiramo ingwanda zikomeye ndetse zirimo no kwicwa n'abafunzwe n'ababuri birengero n'ibintu birebire ese mubona kuba yahisemo kuva muri FD inkingi no gushinga ishyaka rindi mubona yarabitewe n'iki ngira ngo nyiri ubwite yarabyivugiye ariko nanjye ushobora gukora ubusesenguzi bwanjye cyane cyane ko inzira ubungubu Madame Ingabire yaciyemo cyangwa se ibihe bya politiki arimo nanjye nabiciyemo ndagwa nk'urugero njye nagaragaje kenshi ko ishyaka PS Imberakuri ari ishyaka rikora rikurikije amategeko ari imbere mu gihugu aha ndashaka kuvuga amategeko agenga imitwe ya politiki n'abanyapolitiki bisobanura iki rero bisobanura bwe ko niba ishyaka riri imbere mu gihugu mu rwego rw'amategeko Bwana Celestin ntabwo byoroshye by'uko ishyaka ryakorana cyangwa se byagira inzego ziri hanze y'u Rwanda ngira ngo mu rwego rw'amategeko ntabwo byoroshye ngiye n'ibyo bintu nabibwiye abarwanashyaka banjye ba PS babahanze bantera imijugujugu mbereka ko ibyo bintu bidashoboka kuko bifuza ko ishyaka PS Imberakuri iyoborwa nk'uko FDI inkingi iyoborwa urabona ko habaye impakanizi noneho dusubiye noneho mu bikorwa bya buri munsi by'ishyaka ntabwo byoroshye yuko abantu baba bari muri Amerika abantu baba bari Burayi abantu baba bari mu bindi bihugu bya Afurika bari mu nzego z'ishyaka namwe muri imbere mu gihugu ngo muhure mukore inama nabyo ni ibintu bitoroshye ntabwo ari ibintu byoroshye ngira ngo Madame Ingabire yabisobanuye neza ko ari bya bindi byo gukorera cyangwa se kuyobora ishyaka gukorera ishyaka ibikorwa by'ishyaka kuri internet ntabwo bitanga umusaruro abantu bashobora kwibaza se kuki abikoze ubungubu la politiki ni dinamike ni ukuvuga ngo rero yabonye ikintu cyitwa ubunararibonye tubona experience dusanga ko ibyo bintu bidashoboka nyamara kandi hari inzira nyinshi zishoboka ko opposition iri hanze na opposition yo mu Rwanda hari aho bikeneranye byanze bikunze kandi rwose fata umwanya wo gushimangira iki kintu hari aho numvise bumva ko muri FDI byacitse hari ikiganiro nigeze gukurikira mu kanya ariko abantu ntibagerageze bakora ubusesenguzi badashaka kubihuza n'ibibazo abantu baba baragiranye ariko ukoze ubusesenguzi budafite aho bubogamiye biragaragara ko nta bundi buryo bushoboka ko umunyapolitika bushoboka ko ishyaka riri imbere mu gihugu ko ryagira n'inzego z'ubuyobozi ziri hanze y'u Rwanda dushingiye ku mategeko y'igihugu dushingiye kandi no mu mikorere rusange ibikorwa bya politiki iyo mwitegereje imikorere ya politiki mu Rwanda n'uburyo amashyaka yemerwa mukanya muravuze muti aragira ngo akore ku buryo bukurikije amategeko agenga amashyaka mu Rwanda mwebwe iyo mwihereyeho mukanya nyine mwitanzeho urugero iyo urebye ukuntu PS Imberakuri yemewe n'amategeko agenga amashyaka mu Rwanda ariko mukareba ukuntu baje gukora uko bashoboye bakayicamo ibice ku buryo n'ubu ngubu hari abagiye ku ruhande umusaka w'umutavuga rumwe ndetse ubanda hajyanya mu badepite ese murabona iri shyaka rya Dalufa Murinzi rya Madame Victoire Ingabire rifite amahirwe angana gute yo kuba ryakwemerwa gukora mu Rwanda cyane cyane ko tuzi ko na FDI inkingi yari imaze imyaka igera ku 10 isaba kwemerwa mu Rwanda akaba rero barabayangiye
ngira ngo ibyo amahirwe ntabwo nashobora kubishyira mu mibare cyane cyane ko mu Rwanda uko u Rwanda FPR iruyobora ibintu bigenda bihinduka rimwe na rimwe bihinduka bitunguranye cyane cyane ko bitaba bifite umurongo ngenderwaho birakomeye rero kuba navuga ngo nakora pronostic kuvuga nti iri shyaka rizemerwa cyangwa se ntirizemerwa ariko ikiri ukuri ni iki ni uko uyu muyobozi w'ishyaka Darfa afite ubushake icyangombwa n'ubushake kandi muri we harimo cya kintu cyo kuvuga ati ngomba guharanira uburenganzira bwanjye mpabwa n'amategeko birumvikana ko icyo azakora ni ukwiharanira naho kubishyira mu mibare mvuga nti cyangwa se ku ijanisha ngo afite amahirwe angana gutya ntabwo naba nibeshye cyangwa se mbeshye abadukurikira icyangombwa azabiharanira kandi afite ubwo bushake cyane cyane ko ubwo bushake bushingiye ku kuri ukuri nta kundi nuko ibyo akora bikurikije amategeko hari n'abandi bavuga ati madamu Ingabire yavuye muri FDI inkingi agiye ashinga Darfa kubera ubwoba ibyo nabyo ntabwo ari byo kubera ko igihe cyose uzitwa ko uri muri opozisiyo mu Rwanda washinga icyo uzita sinzi icyo uzita umurinzi umusare sinzi n'ibindi igihe cyose ntabwo FPR izakorohera abakora rero iryo sesengura bumva ko avuye hariya agiye hariya ngo kubera ko bihindutse FDI bibaye Darfa ntabwo azoroherwa ahubwo ibintu bishobora no gukomera cyane cyane ko muri iyi minsi bigaragara ko FPR itemera na gato abatavuga rumwe nayo cyangwa se itabashaka byagaragaye mu minsi yashize ko mwagiye mukunda kuba muri kumwe ahantu henshi byaba akiri muri FDI inkingi byaba mu manza abarwanashyaka be bagendaga bagira byaba nawe ubwe ku giti cye byagiye bigaragara ko rwose musa nkaho mukorana ku buryo bwa hafi ese ubu noneho ubwo agiye mu ishya ashinze ishyaka rishya iyo mikoranire izakomeza urakoze kumbaza icyo kibazo abanyamakuru benshi bagiye cyangwa bakunda kumbaza icyo kibazo kubindeba njye rwose amaboko yarambuye imiryango irafunguye gukorana n'umuyobozi wa Darfa umurinzi Darfa twe muri PS ntacyo bidutwaye si no gukorana na Darfa gusa twe twumva twakwagura amarembo tugakorana na opposition muri rusange kuko twe dusanga ingufu za opposition nuko ari gushyira hamwe ubwo rero kubindeba twe muri PS imbera kuri twiteguye gukorana na Darfa umurinzi kandi ndakeka ko n'umuyobozi wa Darfa umurinzi azabona umwanya tukabiganiraho kuko njye nemera Bwana Celeste ko ikintu kizafasha opposition ni ugushyira hamwe njye birambabaza bikanzonga iyo abantu bo muri opposition baterana amacumu iyo abantu bo muri opposition bafite cya kinumva ngo gutanguranwa umushi umuntu ugasanga aciye hariya ibi twe twabikoze abangaba byarabananiye ibi n'ibi n'ibi ibi ngibi ntabwo bifasha opposition nkeka ko nk'uko nabivuze opposition nicyo nyisaba yaba opposition y'imbere mu gihugu yaba opposition yo hanze y'igihugu tugomba gushyira hamwe ibyo byambabaje numvise ikiganiro cy'abantu bari kuvuga ngo muri FDI inkingi ibintu byaracitse madame Ingabire yagiye ashinga Darfa ukumva ko abantu babyishimiye naho oya twe tugomba gushyira hamwe kuko niba uri muri opposition ugatera amacumu umuntu uri muri opposition gisanga ari uguha umurindi ishyaka rya FPR cyane cyane kuko iryo shyaka rya FPR riduhondera hamwe
twese twagombye rero gufatanya rwose ibintu bituma tudashyira hamwe tukabishyira ku ruhande. Nkunze kuvuga nti abanyapolitiki bashaka kuvuga ngo abatavuga rumwe na FPR twagombye kuba ba banyapolitiki baharanira kugira igihugu atari ba banyapolitiki baharanira kugira ubutegetsi. Navuga mu Gifaransa twagombye kuba abanyapolitiki bitwa les hommes d'état atari les hommes de pouvoir. Ikibabaje rero ibyo bintu usanga ari cya kintu cyo gutambura mu mushi rwose. Ndagira ngo ufate uwo mwanya nongere mbishimangire, twe bari imbere mu gihugu dukeneye opposition yo hanze nk'uko opposition yo hanze ikeneye abari imbere mu gihugu. Opposition yo hanze nikomera bizafasha opposition igihugu mu gihugu gukomera. Opposition iri hanze y'igihugu nikomera bizafasha opposition iri imbere mu gihugu gukomera. Ariko nashimangira ko abanyarwanda badukurikirana batwumva ibintu bizahinduka bishingiye ku bari imbere mu gihugu bagomba guterwa inkunga n'abari hanze. Ibi bitumye nibuka ikiganiro nagiranye n'umwe mu diplomate nyuma y'uko Madamu Ingabire Ashinga Darufa Umurinzi akora ubusesenguzi avuga ati noneho ibintu bishobora kuba bisobanutse. Ubu ngubu kigiye kugaragara muri politiki y'u Rwanda hari abantu cyangwa se gushyindura ibintu mu Rwanda hashobora kuba hari inzira ebyiri. Inzira ya mbere ishobora kuba ari inzira y'amahoro, inzira ya kabiri ishobora kuba ari inzira yo gukoresha ingufu. Ibyo ni ubusesenguzi abantu benshi bari gutanga, nanjye ndi kumbibona. Asibye ko muri PS imbera kuri twe twahisemo inzira y'amahoro, kandi ndakeka ko na Darufa Umurinzi niyo nzira y'amahoro yahisemo. Wenda ababibona ukundi ubwo ni uburenganzira bwabo, ariko nshingiye kuko busesenguzi bw'abantu batandukanye biragaragara koko inzira ari ebyiri zo gushingira ubutegetsi mu Rwanda. Hari inzira y'amahoro cyo twahisemo, hari n'inzira yo gukoresha ingufu, cyane cyane ko bino mu mateka y'u Rwanda andashaka kuba amateka y'u Rwanda kuko FPR yahinduye ibintu iciye mu nzira y'intambara, inzira ingufu, asibye ko twebwe tutayemera. Izindi nzira zose zo gukora politiki kuri interinete, gukora politiki kuri YouTube n'ahandi hose ni inzira zishamikiye kuri izo nzira ebyiri twe tukaba twarahisemo inzira. Nongere mbishimangire hatazamo kuzamo igihu, twahisemo inzira y'amahoro. Ubwo abahisemo izindi nzira ni uburenganzira bwabo, kandi tubasabye ko bazajya bubaha natwe inzira tuba twaciyemo, inzira y'amahoro. Ndagira ngo nduve icyo mutekereza ku mukanya waravuze uti rwose opposition yose igomba ikwiye gukorera hamwe ntihagire abatatana cyangwa se gusange barimo kugenda basa nk'abarimo kurasanaho barimo kurwanyana hagati yabo. None se nk'ubu ngubu nyine kuvuze ko hari inzira ebyiri zishoboka nyine kugira ngo ibintu byahinduka mu Rwanda, akaba inzira y'amahoro cyangwa se inzira y'ingufu. Bikunze no kumvikana rwose mu minsi yashize ko hari ibitero bigiye bivugwa igiheruka, numvise rwose ndetse n'ejo na General Alex Kagame yabaye nk'ubyemera, ndetse n'umuvugizi wa FLN yavugiye hano kuri Radio Rumuri yemeza ko habaye ibitero nyine hafi mu bweyeye, kandi si n'ubwa mbere bihavugwa. Ese murabona mwebwe gushyira hamwe kwa opposition, mubona abo bashaka kunyura mu nzira y'amahoro n'abashaka kunyura mu nzira y'imirya yo guhangana imbega y'imbaraga, mubona hari aho bahurira? Ntabwo byoroshye kuko buriya guhitamo inzira y'amahoro ni ibintu umuntu aba yemera n'umutimanama we. Bivuze ngo rero n'umuntu yahisemo inzira y'amahoro
unda kabati oya ntabwo rushoboka turaca mu nzira yo gukoresha ingufu ntabwo byoroshye ko abantu bahura ariko wenda dushobora kuzahuzwa n'igihe ariko kumva ko twebwe tugiye guhura tugiye gukina gutya ngo duhure dukorane wahisemo inzira y'amahoro undi yahisemo inzira yo gukoresha umurya ntabwo twe twabikora ariko icyo nemera ni uko igihe kizaduhuza nabangira ngo nongere ishimangire rwose sabe abanyarwanda ko uyu ari umwanya wo gufatanya mu mugongo ko ari umwanya wo gushyigikira maze iminsi nganira n'abajeni nkaganira n'abantu bakuze cyane cyane abantu bakuze nibo badutera ibibazo ukaganira n'umuntu kumwe atari ko se waje tugafatanya urugamba rwo kugamburuza FPR umuntu akavuga ngo igihe nticyari cyagira ngo tuzaza namubaza imyaka 25 igihe nticyari cyagira erega imyaka 25 ntabwo ari iminsi 25 ngira ngo ibyo bintu abanyarwanda bagomba kubyumva igihe cyarenze cy'uko abantu bafatanya kugira ngo bagamburuze ishyaka rya FPR abatubwira rero ngo igihe nticyari cyagira abo ni nk'aho bashaka kutubwira ko imyaka 25 ari iminsi 25 ntabwo ari byo ahubwo njye mbibona nk'aho nabyita ibintu byo kwikunda ibintu by'ubugwari kandi igihe n'iki cyo kugira ngo abantu dukorere hamwe soza gatoya rero nakubwira ko ndabansiza kuri icyo kibazo twe twahisemo inzira y'amahoro ariko kitubabaza ni uko usanga FPA iyo nzira itayikozwa wari uvuze za FLN bivuga iki ariko tumenye FPA nayo ifitemo uruhare none se ko tuyibwira ngo twe turashaka inzira y'amahoro ahubwo abantu bakajya bavuga ati oya hagomba kuba imiryango urumva FPR yo idafite uruhare mu gushaka ko ibintu byahinduka bidahindutse mu nzira y'amahoro ahubwo hakaba uburyo bwo gukoresha imirya murakoze ndagira ngo rero ngaruke ku ngingo isoza kuzo nateganyije ko tuganira uyu munsi kandi akaba ari n'ingingo ifite inawe ihuriye rwose n'ibyo umaze kuvuga mu kanya by'uko FPR n'ubutegetsi bwayo bititeguye kuba byaganira n'abatavuga rumwe nabyo ndagira ngo tuganire ku ijambo ejo perezida wa repubulika yagejeje ku bari mu muhango wo kurahira kw'abayobozi bashya bashyizweho muri iyo minsi muri iryo jambo rero akaba yaravuze rwose ku buryo bukakaye ku buryo wumva burimo umujinya mwinshi ndetse umuntu akaba yatatinya kuvuga ko bwari rwose bunateye n'ubwoba aho yavugaga ati abantu bikingiriza abantu bitwikira bya politike abantu bitwikira ibintu by'uburenganzira bw'ikiremwamuntu baraza kutubona rwose bigaragaza wumva rwose arisa nk'uwerura avuga ko abantu batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa FPR ko ndetse nubwo atabyeruraga bwose ariko wumvaga avuga rwose asa nk'uvuga ko barebye nabi ahubwo bahasiga n'ubuzima bwabo mwebwe iryo jambo mwaryakiriye mute Maitre Ntaganda urakoze cyane kuko ijambo ry'umukuru w'igihugu nari rikurikiye mu busesenguzi bwanjye narireba mu ndorerwamo ebyiri narurira mu buryo bw'imisusire ndashaka kuvuga fomu nanaburebera mu buryo bw'ubutumwa bukubiye mu ijambo tugiye mu misusire muri fomu urabona rwose ko umukuru w'igihugu yari mu nshingano ze zo kugeza ijambo ku banyarwanda abigirana neza ijambo arivugira mu nteko ishinga amategeko imbere y'intumwa za rubanda abigira neza abivuga kubera ko hari habaye igikorwa gikomeye cya politiki cyo kurahiza bariya banyacyubahiro mwumvise kuri urwo rwego ngira ngo umukuru w'igihugu aho ngaho ibintu byagenze neza
ariko kubijyanye n'ubutumwa bwana Celeste uriya butumwa nava ko ntabwo bwaho ubutumwa buhumuriza abanyarwanda ntabwo bwaho ubutumwa bw'amahoro nyamara kandi twe dusanga umukuru w'igihugu nk'umuyobozi w'u Rwanda nk'umuyobozi w'abanyarwanda bose hagombye gutangwa ubutumwa bw'amahoro ubutumwa ubona nk'aho rwose hatari abanyarwanda bari kwibasirwa bari gutungwa agatoki namwe arabikurikiye kandi uko arabikurikiye nk'uko wayivugaga habayemo ikintu cyo kwibasira abanyapolitiki batavuga rumwe na FPR nimwe na rimwe hakabaho ikintu cyo gushaka kubakuza n'abo bantu biyemeje guca muri za nzira twavuze z'umurya inzira nazo usanga FPR arizo ishaka kuko nta na rimwe itayisabye ko habaho ibiganiro ikumva abatavuga rumwe nayo bari mu gihugu kandi bashaka guhindura ibintu mu nzira y'amahoro ikigaragara rero abavugaga barimvise twarimvise ariko icyo tuzi ni uko nta na rimwe FPR izatworohera nta na rimwe izatworohera twiteguye ibizatubaho byose ariko nanone ntabwo twiteguye na gato ndava kubindeba kuva ku rugamba rwa demokarasi njye nkunda kubivuga bafungure urubuga rwa politiki cyangwa se dukomeze guharanira uburenganzira bwacu ngo ouverture politique ou résistance à jamais urakoze rwose ariko se iyo murebye uburyo rwose yavuganye ubukana mubona bitabateye ubwoba bitabateye impungenge cyane cyane ku byerekeranye n'umutekano wanyu kuko numvise rwose yavuga ko amagambo rwose wenda ateruye ariko bigaragaza ko bifite kuzaganisha kuba yahungabanya ubuzima bwanyu rwose abantu muri opozisiyo mu Rwanda ntabwo rwose bumva ko kugira ubwoba turi abantu dufite umutima ariko nibyo duhora tuvuga hejuru y'ubwoba hari icyo twita ko ari icyo twiyemeje ni ukuvuga ngo rero twe tumeze nka ba bandi navuga ngo nka ka kanyoni karitse ku nkombe z'uruzi bwana Celeste rero sinakubwira ngo kubera ko yavuze rya jambo duhamuke twiruke duhunge igihugu ibyo ntabwo birimo ubwoba kuko burahari ku bantu dufite umutima dufite amaraso tubabara ariko bitavuze ko ubwo bwoba buzatugamburuza tukava mu nzira twiyemeje yo guhindura ibintu mu Rwanda mu mahoro cyane cyane ko tuzi ko dufite ukuri kandi nkubwire bwana Celeste n'ubutumwa ngira ngo ntange ntabwo umuntu uzatsinda intambara cyangwa se umuntu utsinda intambara ntabwo ari wa muntu ufite ingufu ufite imbaraga nyinshi utsinda intambara ni wa muntu ufite ukuri twiteguye rero ibizatubaho byose kandi kubindeba njye nemeye gutanga ubuzima bwanjye kugira ngo nkize ubuzima bwa benshi se nyine metre ntaganda nk'abantu bavuga bati iyo bumvise nyine ya disituru ya perezida wa repubulika kandi nawe bwabivuye mukajya ko bigaragara rwose ko FPR titeguye na gato rwose idashaka inzira y'amahoro inzira y'ibiganiro se nk'abavuga bati ngo nyine FPR idashaka amahoro ntihemerwe nyine hajyeho ingufu noneho bajye mu birya ndetse bakanagenda bakavuga bati abo bakigerageza kubwira FPR ngo bumvikane nuko nta ngufu bafite nuko ndo kuvuga la position de faible bakumva ko ubwo nta mbaraga bafite niyo mpamvu bahitamo gucisha makeya ntibemere kubwiza FPR ngiye gukoresha amagambo bajya bavuga kuyibwiza ngo ururimi yumva ese mwebwe mubivugaho iki
ntimubona ko ahari impamvu nyine mu gucisha make ari uko nta mbaraga mufite ndetse mukumva ndetse kaba navuga ko byose kuko FPL igomba kubwizwa ururimi yumva mubivuga w'ikimwe bwe metre ntaganda urakoze bwana Celeste wenda bitaza kwitwa guterana amagambo yabahisemo iriya nzira yo gukoresha umurya natwe twahisemo inzira yo gukoresha inzira y'amahoro rwose twe tubona inzira turimo ariyo nzira y'ukuri cyane cyane ko turi no mu Rwanda bivuze nk'uko nabishimangiye ntabwo umuntu utsinda urugamba ari wa wundi ukoresheje kalashnikov kove gusa aho gutsinda urugamba ni wa wundi ufite ukuri reka tubiharire igihe nakubwiye ko harawambaje ko tuzahura cyangwa tukajya hote wenda igihe kizaduhuza ariko ikigaragara kandi n'amateka y'isi arabigaragaza guca mu nzira y'amahoro byagiye bihindura ibintu kandi tunemere ko FPR twavuga ko irimo abantu bafite bashobora kuba bafite n'umutima wahinduka kuko bose bafite harimo abafite n'umutima w'inyama atari umutima w'ibuye igihe icyo ari cyo cyose dushobora kumva ati bemeye uburyo kuko abantu baganira cyane cyane ko kuba wenda maze n'imyaka icumi ndi muri iyo ntambara yo guharanira uburenganzira bwanjye n'ubw'abanyarwanda bwo guharanira ko mu Rwanda haba demokarasi nkaba maze imyaka cumi nkiriho ndakeka ko FPR itabuze uburyo bwo kwica kuko uburyo bwose irabufite ariko hari n'impamvu yibuza kuba yanica ngira ngo rero icyo ngicyo nacyo ntangira ngo dushingiraho tuvuga tuti ibihe bihe ibindi ubu wajya kumva avuga ati wajya kumva ukumva ati FPR yemeye ibiganiro ariko nanone byumvikane ntabwo FPR izemera ibiganiro gutyo gusa harabona bivuze ejo bundi FPR izemera ibiganiro ariko tugaragaje tubwiye abaturage bahaguze bakadufasha tugaca muri za nzira z'amahoro ndavuga nk'imyigaragambyo kuko imyigaragambyo iteganywa n'itegeko nshinga cyangwa se izindi nzira z'amahoro zo kwigomeka ku butegetsi bwa FPR nk'uko biteganywa n'amategeko ndakeka rero hari inzira nyinshi zagiye zikoreshwa inzira z'amahoro ziteganywa n'amategeko kandi ibintu bigahinduka mu bihugu byinshi cyane cyane muri Afurika nongeye kugushimira rwose uyu mwanya wageneye radio urumuri ariko mu gusoza nagira umubaze akabazo ka nyuma kuko mwumvise ko muri iryo jambo wumvise asa n'unikoma ibihugu bituranye n'u Rwanda ntabwo yavuze ibyo ari byo ariko bigaragara ko muri kano kanya umubano w'u Rwanda n'ibihugu bituranye narwo utameze neza cyane cyane hagati y'Ubugande n'u Rwanda ndetse hagati y'Uburundi n'u Rwanda Repubulika ya Demokarasiyo iyo ifite umwihariko wayo ariko nagira ngo rwose mu magambo avunaguye utubwire uko ubona umubano w'u Rwanda n'ibihugu bituranye narwo cyane cyane Ubugande Uganda n'u Burundi ubundi uko yifashe uko yifashe muri kandi kanya metre ntaganda ubundi dusoze ikiganiro cyacu urakoze nagira ngo twese turakurikira nta n'icyo umuntu agiye guhimba ikigaragara nuko umubano w'u Rwanda n'ibihugu birukikije ntabwo ari mwiza uretse n'amagambo avugwa n'abakuru b'ibihugu cyangwa se n'abayobozi b'u Rwanda cyangwa ibyo bihugu duturanye agaragaza ko umubano utameze neza n'ibikorwa ubwabyo biragaragara ko ibintu bitameze neza niba umukuru w'igihugu habaye igikorwa runaka agatumiza abandi bakuru b'ibihugu bakaza ariko abakuru b'ibihugu bose n'ibihugu bidukikije ntibaze bigaragaza ko nyine uwo mubano utameze neza ikibitera ni iki rero ikibitera ni cya kintu nyine cya FPR kwa kundi yumva iyobora abanyarwanda
ikabayobora ibagaritse hagashishi gatwawe n'umuvumba ni nabyo FPR ishaka gukoresha mu baturanyi. Ibyo rero ntabwo byashoboka kuko ntabwo byumvikana ukuntu igihugu kidashobora kuba kiri mu gifitanye umubano mwiza nk'igihugu nk'u Burundi, nyamara ibi bintu byari bimeze neza ku za leta zabanje, icyumvikane n'igihugu cya Congo, icyumvikane n'igihugu cy'Ubugande, ibyo ni ibintu biteye ubwoba nkeka ko bishobora no kuzateza izindi ngorane, nyamara ugasanga abanyarwanda ba rubanda rugufi aribo babigwamo bagwa mu mpora nk'uko babibonye ejo bundi. Hari Abagande barashwe, hari n'abanyarwanda barashwe, ibi byose biragaragara ko atari byiza, biragaragara ko ubutegetsi bwa FPR bufite ikibazo muri aka karere, kandi nkeka ko FPR abayobozi ba FPR aribo nyirabayazana. Murakoze rwose. Ndagira ngo rero dusoze ikiganiro, mbahe umwanya mugufi ku munota umwe cyangwa ibiri kugira ngo muvuge ijambo ry'umusozo ry'umwanzuro ku izi ngingo zose twaganiriyeho. Maître Ntaganda, ijambo ni ryanyu. Urakoze Bwana Celestin. Icyo nashimangira kandi nagira ngo nyibwire abanyarwanda, nyibwire abayobozi ba opposition, bibabwire nicishije mugufi nuko muri opposition havaho ikintu cyo guterana amacumu, nuko muri opposition havaho ikintu cyo gutangurana umushi, niko havamo n'iyo wakoze neza aba ntabwo bazi gukora, aba ni abasaza, aba ntibashoboye. Oya, twese rwose turakeneranye kuko guterana amacumu ni ukwibeshya k'uwo muhanganye ariwe FPR. Iyo muteranye amacumu biba bimeze nk'iki? Nabivuga mu mugani w'Igiswahili uvuga ngo vita vya panzi ni maana ni neema ya kunguru. Bivuga ngo iyo nabanguki ibi bya bisimba nibajya ukuntu babyita iyo biri kurwana ishishe zirwana leta cyangwa se hariho undi mugani w'Igiswahili nawo uvuga ko ngo iyo isanane zarwanye ibyiyoni bikora ikimukuru. Nashaka kuvuga ngo isanane cyangwa ibihore, iyo ibihore birwanye vita vya panzi ni neema ya kunguru, iyo ibihore byarwanye ngira ngo igisiga nicyo kigiriramo inyungu kiraza kikabitoratora. Natwe muri opozisiyo rwose ibyo bintu abantu babiri iki ntabwo birambabaza iyo umuntu wo muri opozisiyo avuga akavuga ati uyu muyobozi wo muri opozisiyo arutwa n'ubuyobozi bwa FPR, uyu nguyu witwa nkaho FPR yaguma ku butegetsi. Ibyo bintu niba binariho abantu bazajye bagerageza ibibazo babikemurire mu gikari, naho ubundi ntabwo twatsinda. Celeste, birababaje, hari n'abantu b'abanyamahanga bajya baduseka, tumaze imyaka 25 muri opozisiyo tudashobora kugira abantu babiri cyangwa batatu bashobora kuzamuka ngo tubajye inyuma nk'abantu bashobora kutuyobora bafite autorite morale. Icyo kintu kigaragara nk'aho opozisiyo idafite umutwe. Igihe cyose rero opozisiyo idafite umutwe, idafite abo bantu babiri batatu cyangwa bane bashobora kuduhagararira hariya tukabemera bakaba bafite autorite morale, ndakubwiza ukuri nta kintu tuzageraho. Ku Banyarwanda babandi bavanga ikintu cyagera ikintu cyagera, kandi tumaze imyaka 25 nababwira nti igihe cyarageze imyaka 25 turi bukaga twatewe na FPR ni myinshi. Imyaka 25 nababwira nti nujye bishimangire imyaka 25 ntabwo ari iminsi 25. Murakoze namwe rwose, ahubwo tugushimira ku uyu mwanya muremure mwageneye radio rumuri uyu munsi kugira ngo tuganire kuzi nyine tumaze kuganiraho.
nagira ngo urumba sezireho kandi mbasaba ko nubutaha twazongera nitugirize imyingo twashaka ko tuganirizaho nabwo mwazadukundira mukaza kuduha ubusesenguzi bwanyu murakoze rero muramuke neza namwe murakoze.